nshimi imana naturutse igicumbi mu byumweru bishize naje hano hanyuma imana ivuga umukozi w'imana yambwiye ngo tahura urabona imana urajyana n'imana nari maze umwaka ubu mbona maze imyaka 20 itanu hano byara noneho nayo imirimo igaragaza ko umuntu ari umugore yari yarahagaze ariko nabonye ikimenyetso cy'ibyo nshimye imana naturutse Bugesera nakurikiranye kuri YouTube nta muntu wigeze andarika ariko imana ishimwe kuko ikoranabuhanga ryakemuye byinshi ubwo rero nakurikiranaga amateraniro yabaga yaratambutse nabonye nimero ndazihamagara bambwira ko uyu munsi ariho iteraniro ribahoye ubwo nakomezaga kubikurikirana naje kumva ijwi ribwira riti wateye intambwe ukerekera hariya ko ari ku kidendezi mpita nibuka ibetesida ati watera intambwe ukerekera hariya wabasha gukira kandi wamenya ko no mu Rwanda hari umuhanuzi nk'uko muri Isirayeli hari umuhanuzi ukabasha no kubihamiriza n'abandi rero ndashima Imana kuko yabashishije kuza mfite n'umwana twazanye ari hariya ikibazo nawe afite ubwo ndashima Imana rero ko yabashije kungeza hano amahoro izina ryo rihabwe icyubahiro ne senga namubonye kuri YouTube nanjye ngira mama ndamubwira ni ma ni rero ni baze n'ubwenshi nakira nari narije bivuga ko nazakira ariko mama wari he ndashima Imana kuba magaze hano nari maze umwaka umwe n'igice narya ndyamye nirirwa ndyamye mu nzu narihebye ko ngiye gupfa nta buzima mfite ariko ndashima Imana ko yansengeye kubera uyu munsi nkabanjya nta kintu ngarura habe na rimwe ndashima Imana mu meri wari umaze imyaka ingahe bikubaho shyiraho microphone nengeye kuzuza imyaka ibiri utarye none uyu munsi arimo ararya muramwibuka umuntu nahaye umugati hano dukomere Imana amashyi Yesu yaramubohoye amen Yesu aguha umugisha Imana yumva amashyi mushimye Amen. Yesu ya mama na cyangwa ndi ya mama re. Hallelujah. Ndashima Yesu mu gihugu cyo mu ijuru yankoreye igitangaza kwa kane washize hari umuntu twitwarahaye umukozi twaramuhamagaye mu cyaro n'abamuduha atazi iwaba ari w'inyamasheke. Yesu ya tangaza gusenga ni byiza ni muze tunambe ku mwami ajya tabara imana andi nzi igifungo ntacyo nari kwisobanura nta rwitwazo twazanye gusenga n'uwo muntu hano dusigwa umwana muhira duhageze dusanga yakinguye inzu zose ibintu byose yabijyanye ajyana ibintu bya miliyoni imwe n'ibihumbi ijana tuhageze yajyanye n'urufunguruzo tubura uko tubigenza bacurugirwa ngo gucika twaryamye nka saa sita z'ijoro
ndashima imana uwo mwana ntaranga muntu yarafite twaje gusenga uyagisengera mu gasyata tugenda twifotoza amafoto nyine twese baza kubona ifoto twifotoje twese turiho babakuraho nge bansigaho n'uwo muntu uwo mwana baramufashe kubera iyo foto narinzi ko bari banjanye barambwiye ngo nibucya tuzajya kuri polisi ujye kwisobanura nta rwitwazo rundi nari mfite nazindutse gusenga mbwira imana ngo mana nibuze kwiba ari uruhare mbifitemo ujya wumva gusenga mutima wanjye urawuzi niba ari uburyarya buri murabuzi ukora uko ubishaka mvuye gusenga ndi kwitegura ngo ngeyo ahita mpamagara uwo mabuja naho mba mu gipango arambwira ngo ubu tuvugana ngo Manuel turi kuvugana kuri telefone bamufashe imana yumve ko nyishimiye ko yandinze igifungo imana yo mwishuri yumve ko nyishimiye kadukomere imana amashi menshi kubwa imana yahabaye ababyeyi tuvugiriza imana impundu mu izina rya Yesu nabwiye imana ngo mana nungorere iki gitangaza nti bamfunge nizaba mpagaze ku gatuti nzagusimbukira karindwi ngo ngaho simbuka nyaruka kadukomereye samasi menshi cyane izina rya Yesu urakoze mana amen imana imuha umugisha twongerereye samasi menshi katwakire Pastor Debora atugezeho ijambo ry'urufunguzo iminota 20 ntayirenze saa sita n'iminota 20 ndaba mpagaze hano Debo wakabaye wasimbutse kuko ndashaka gusengera abantu bakabahoka kare siko bimeze haleluya kadukomeye na mashi twakira Pastor Debora imana imuha umugisha haleluya Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Cyane haleluya! Zamuri biganza hejuru, zamuri biganza hejuru, zese cyubahiro. Yesu akurinze Yesu akugejeje hano. Zamuri biganza ya kanseri ya wikira mu izina rya Yesu. Zamuri biganza ibyo bibyimba bishirire. Mubiko zamuri Imana icyubahiro. Harimo guhindirwa amateka, harimo gukira indwara. Ikibazo wazanye ntago gisubizayo. Haleluya! Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Haleluya! Gira Yesu nguri mwiza zamuri biganza Yesu wakurinze akakugeza hano uri mwiza Yesu uri mwiza Yesu bivuge ngo uri mwiza tujya tubwira inshuti zacu ngo ni beza tujya tubafungira akado ariko Yesu wacu tumubwire ko ari mwiza tumushimire ibyo yakoze tumushimire ibyo ari gukora n'ibyo azakora kora ku mutima w'Imana bwira Yesu kibazo ufite muruko kubwira Yesu ko ari mwiza ari marumba uri murakuru ubwiza bw'Imana komera Yesu amashi menshi cyane oh haleluya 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 Imana ishimwe haleluya Imana ishimwe reka dusomire ijambo ry'Imana riri muri Yohana Yohana ibiki kende umunongo wa mbere Mikaire ni namfashe ariko aze kwigira hano nibwo mwumva neza Ibici 9 9 umurongo wa mbere Yohana ibice 9 ku murongo wa mbere ndabona abantu batarahagera mugire vuba ni Yohana ibice 9 murongo wa mbere mutwe amajambo uravuze ngo Yesu akiza uwavutse ari impumyi Yesu akiza uwavutse ari impumyi
akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi ngo Yesu akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi abigishwa baramubaza bati ngo abigishwa baramubaza bati mwigisha mwigisha ninde wakoze icyaha n'uyu cyangwa n'abakeye n'uyuguye cyangwa n'abamubyaye ko yavutse ari impumyi ko tubona yavutse atameze nk'abandira ko tubona yavutse ari impumyi ko tubona adakogira akazi nk'abandi ko tubona nta mugisha afite nk'abandi ko tubona ahora ahantu hamwe ntabwo ava aho ari ntatera imbere ntabwo areba ntayishyurirwa ntayerekwa ko tureba atajya mu mugi nk'abandi ntabwo ajya gucuruza ntabwo ajya kwiseta ntabwo yiga nta kintu afite uyu nguyu niwe wakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi be turagira ngo dusobanure neza oh haleluya imana ishimwe nawe Yesu asobanura ibyawe we waje mu nzu y'imana Yesu asobanura ibyawe asobanura iby'umuryango wawe asobanura iby'urushako rwawe asobanura iby'urubyaro n'abana komera imana amashyi menshi cyane ayo mashyi niba ari ay'imana ongera uyakome mu izina ya Yesu Yesu arabisobanuye Yesu arabasubiza ndavuze ngo Yesu agire gute abisobanura mu kiganza cya mugenzi wa mubyeyi ngo Yesu abisobanura ibyawe Yesu arabiza bari ubisobanura bimurekera bari ubisobanura bimureke wowe wisobanura wakwisobanura nabi haleluya imana ishimwe umuntu umwe abyumvise ikiriza haleluya umwe gusa yego Yesu arabasubiza ati ngumwami Yesu arabasubiza ati uyu ntacyaha uyu murebe ntacyaha na kimwe yigeze akora cyangwa ababyeyi be cyangwa ababyeyi be ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana data wa twese haleluya yerekanirirwe muri we Imana ishimwe hari ibintu Yesu agiye gukora bigatuma bamenya ko Imana usenga ihari haleluya hari ibintu Yesu agiye gukora mu ruhande rwawe hari ibintu bigiye kwemeza abantu Imana ishimwe abantu bakemera ko Imana iriho kandi ikora bakemera ko ishobora byose komera Imana amashyi menshi cyane aho uri hose wa mugore we komera Imana amashyi menshi cyane nkwiriye gukora umurimo w'antumye hakiri ku manywa Yesu arambwiye ngo ajye nkwiriye gukora umurimo w'umuntu w'antumye haleluya rata Yesu yatumwe n'Imana ku buzima bwawe uyu munsi wa none izisohoje imbere y'Imana nawe umwami Yesu agutumeho